Mu myaka ibiri ishize nibwo hagaragaye udusimba duto ku mashyamba y'inturusu, udusimba twahawe izina ry'inda z'amashyamba bitewe n'uko tumeze. Utu dukoko tucyaduka byavugwaga ko twatewe n'izuba ryavuye ari ryinshi. Nubwo haguye imvura itari nke, magingo ya utu dusimba turacyagaragara nk'ikibazo kibangamiye amashyamba. Urugero ni mu murenge wa Mugombwa ho mu karere ka Gisagara, ahagaragara amashyamba yahinduye ibara kubera kurwara utu dusimba. Aba baturage bavuga ko bigira ingaruka zo kuma kw'inturusu zarwaye tudukoko. Bati dore inda z'ibiti zaje. Koko aho ugeze wareba igiti cy'inturusu nk'uko nguko ugasanga amababi yacyo arababuka, igiti amababi mbese agahindura isura. Urareba nk'iki giti urabona ko gifite amababi asa nkagiye kuma, ikingi kirakireba. Ubu ni ukuvuga ngo nta gukura nyine ahubwo aho kitegerejwe kuma kubera izo nda buriya zirimo ni nyinshi. Hazi ibintu bakavuga ngo ninda ibintu bikaza bikajya ku nunsi bigakokwa n'amababi. Inunsi zagezeho izo nda inunsi ziratangira zikuma. Twagiye kubona tubona intunsi ziruma ibibabi bikuma ariko igiti kikaba ari kizima. Usibye kuba utu dukoko twibera ku mashyamba, abaturage bavuga ko tujya no ku bantu tukabarya. Iyo uri hafi y'igiti cy'inturusu aho kiri hose tukugeraho. Turaryana se? Turaryana. Turaryana. Nk'ubu mperutse kwahura inka tungurukiraho. Iyo ntagirwa n'umwana wari unyegereye ngo anshitagure atunkuraho. Numva gatungera miweda. Umubiri wose ni ibintu buryana ku buryo butanakuva. Buriye nk'igiti cy'inturusu cyangwa ukicara uhitabuza ukakugurukiraho ku ntoke. No mu mutwe kandi iyo bukuriye wita buzana umutuku ugahita buba inda nka zimwe zo mu myenda itameswa. Butareruwi, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB, nawe yemeza ko iki ari ikibazo cy'icyorezo cyibasiye amashyamba bitewe n'ihinduka ry'ikirere ryaranzwe n'imvura nke. Icyakora avuga ko hari gushakishwa uburyo buhamye bwo guhashya turiya dukoko. Inda z'amashyamba kurya n'indwara ijyanye n'imihindukire y'ikirere. Tukarushaho kugira ibihe by'izuba mu by'ukuri binini, bigatuma hari ibintu bigenda byigaragaza mu mireho y'amashyamba bitari bisanzwe. Ku ruhande rw'abashakashatsi hari ibintu binini biri kugenda bikorwa. Hari ubushakashatsi aho abantu bakoresha ibindi by'ubuzima kugira ngo bibashe kurwanya udusimba twese tuza mu myaka. Ibyo ni byo turi kureba uko twabikoresha kugira ngo turusheho kuba twazirwanya. Ubusanzwe utu dukoko ngo byashobokaga ko twari guterwa umuti, ibi ariko ngo byari no guteza izindi ngaruka harimo no kwica ibindi binyabuzima bibakunda bona amashyamba nk'inzuki, akaba ariyo mpamvu byabanje kwitonderwa. Camille Ndikumana, Televiziyo Rwanda, mu Ntara y'Amajyepfo.